Ikariso y'umutuku sisobanuye iki? ngo nibera ari romantique ni yori we yarasaze ziko ikariso y'umutuku yambara nawe muri period sure ngaho niko yarabinyigiriye n'urwo rwego byagezeho sifushye we uza abakobwa bashaka no mu rwanje bomba afukata ngo guki Gose nazagira umuntu uzoyacanukaho abantu benshi uzacyanukaho ngana mbaya nzamucyanukaho uzacyumukaho nka Jobe ngura mugabo nzamushyomokaho ndanabyamye mu cinguko Pateri ntabwo namwanga arabizi imbeshyera komana mbere nisitwari inshuti tugavugana tugahamagara nk'amasaha 10 agashira mani yikisetsa ubusa urumva ubwo warabyimbye shabwo wageze iyo ugera urangije byarutwe umva mubwire Pateri ntabwo nderuka ruri Musanze ndabyemera ibyo twarabivuganye no sinaguhamwe ngo ninza nzaguhamagare warya ubwo waranyitabye twumvikanye ko nuza uzahamagara ariko wa mbere ukaza kunsura waranyitabye se waranyitabye ako nge nk'ikintu nkibanga nkubwiye abantu bose batari bazi twarakundanaga ariko twarashwanye Gasaro TV. Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho muherereye mu mande zose z'isi ndabashimira cyane abari mu Rwanda East Africa nago nakibagirwa abari muri diaspora n'ukuri ndabakunda cyane kuko namwe mudahwema kungaragariza urukundo umunsi kundi muso tikwe no Pateri agiye kutuganiriza byinshi bitandukanye ndetse comment zanyu njya nzibona tese Pateri yagiye he ndetse uyu munsi ndaza kuvuga ngo ndamubaza ku muntu bita SIFA nkunda kumubaza ariko akanyirengagiza Pati tuguhaye ikaze nkubaza n'amakuru y'iminsi murakoze cyane meze gute ni fresh meze neza ndabona wambaye umupira nso ngo Metis Diamond umupira ndaguhaye ni association ya Metis mu Rwanda ya Metis bari kubaremera nabyo biba birimo ariko mu buryo bwiza nyine umeze gute se kwa rarabuzirabanaga muri comment ngo Pateri yagiye hehe nabonetse nanjye arabaye wamereye nabi ngo turagukumbuye ngo SIFA ibiki ariko se umuntu bita SIFA yagiye ahora ambwira ati ndahuze ndetse nanasubiza abakunzi bacu bahora bari mu munita SIFA ko nukuri ndagerageza ko SIFA ambwira ko ahuze ubwo wenda afite utuntu akirimo cyangwa se afite ibyamurakaje reka mvuge gutya nanjye kiganiro wakoze gishobora kuba cyaragukozeho uko meze nanjye niko meze ariko nyine nk'abantu bari bazi ko dukundana ngindi singo saci ngaho bigenze bite none nyine bigenze bityo mbuza amagambo mvuga nanjye nuko byaje kugenda bite sibyo na SIFA ko duheruka SIFA muri mu rukundo twavuze ko turi inshuti oya SIFA ntago mwari inshuti Pati ngenda ndi inshuti yawe ndi inshuti ya SIFA ariko ukuri nuko SIFA mwakundanaga ngewe ndabizi neza rero ibyo buvugana ahubwo wenda kutangaza amakuru ntago mwabitugaragarizaga ntago dukikundana mwapfuye iki na SIFA kandi nzi yuko yari umuntu wawe navuga ngo ubuzima bwose wabaga wenda uza amakuru reka tubijye ubushuti busanzwe nawe aza amakuru yawe ndetse navuga ngo kapo yanyu abantu benshi cyane barayikundaga byaje kugenda biti nje nta kintu kinini mani mfite nabikubwiraho urumva ariko ijambo rimwe ntabwo tugikundana nyine ndi singo nyine ariko hari igihe abantu bakundana biturutse ku muntu batandukana sorry byaturutse kuri SIFA ntabwo ari njyewe sure ewe yumvishe nyine yaraye wa danje nawe yakomejanyije bya danje nanjye nigumiraho dukomeze tubiveho aya makuru kari ncamugongo ndabizi ko abakunzi bacu nibaza kwiyumva ari benshi n'ukuri kw'Imana biraza kubababaza ntabwo ujye usoma comment za buri munsi ati muzadutumire SIFA na Pateri cyangwa se yibwira rata umwana yise amagara Pateri mu kiganiro ariko n'ubundi nta kibazo turakomeza ushaka hari umuntu uvuze ngo Pateri burya yarabyaye ngo shirasi
uwo ni umwana wa pateri ariko navuga ngo ni yankowe sibyo ra hanyuma iyi saha mbabarira umbwire pate urumva nawe byakire gute kuba uyu munsi utakiri kumwe na SIFA? babyakire kuko nanjye narabyakiriye so ndumva nta mpamvu yo kwanga kubyakira. Ntago mukivugana cyane? nta nubwo tukivugana. Seriously? Ko mwanganye se nk'abantu navuga ngo batigeze bamenyana. Burya iyo guhuza n'umuntu byanze ariko muba just best friends mukabana gutyo gusa oya ari n'igihe ushaka kubikora ariko umuntu ntabyemere. Muri make SIFA asa n'uwakwirengagije. Ubona byaratewe n'iki? yagera nyine nta kibazo. Buriya hari aho yashakaga kugera yarahageze. Ushatse kuvuga siko yagukoresheje kugira ngo oya man none se ngiyewe iyo nakumenya abantu bari kumenya oya none se nawe nyine yashatse kugera agira yarahageze kandi twese ni ibintu byo kwishimirwa nawe wabyishimira ahageze. nayo ntago rero mbifata nk'ubugome. buriya nawe iyo ntakugira nta muntu ari kumenya. nawe nyine aho yageze inshallah. Kanya ari kumbwira uti ndamuhamagara ntajya nyitaba kubera icyo atakwitaba. Njye simbizi impamvu. None se benshi baraza kwibaza ati pateri kiriya kiganiro yakoze gishobora kuba ari cyo kintu cyababaje SIFA bigatuma afata umwanzuro wo kuba yamureka bakaba batandukanye. Ntibyo bari intandaro yabyo? Ntago ari intandaro kuko ibyo bavuga ngo banshinja nta n'umwe nigeze nemerera nta nubwo namwemereye. Yego ariko ngo na mbere mbitaraba ntago byemeze neza. Allo? Si bite? Sawa shusho amakuru. Ni meza mfite ikibazo gikomeye ndi mu kiganiro. Pateri ngo mwaratandukanye mwarashwanye ngo usigaye mbese ngo waramwirengagije kandi nzi ko couple yanyu barayikunda cyane. Byagenze bite mbwiza ukuri utubwiza ukuri kwawe pateri mwapfuye iki? Ntago twatandukanye ahubwo ngo tudaherukana nta cyahindutse nuko ahubwo tudaherukanye. Kuki se mudaherukana kandi imbere mwari inshuti cyane? Yere habayeho kubura ngenda mbura umwanya nyine kwa amashuri. Ariko si ibaze wowe pateri umwanya aho bigeze koko? Pateri ntabwo namwanga arabizi yimbeshyera. Ako mana. Ari kugira ngo abasetse. Ari kugira dusetse. Ako mana. Araje. Ariko kumva agira icyo mubwira pati. Pati. Niki? Pati. Umazeza. Atoka kore wakibwa. Mumbarize. Sawa. Singaha Sandrine suko amagaro kitaba. Chamba mubwira. Nanjye yarasigaye nga kunyitabira. Nese yewe nanze kukwitaba kuko natamagaye inshuro nyinshi ntari kumwitaba ko ntabibonaga. Hanyuma se iyo mico ize ryari kombera abantu bamagara ukabitabara? No ndabitaba pateri we. Waretse kubwira. Ese muvugisha ukuri muri mu kiganiro. Goguki? Muvugisha ukuri muri mu kiganiro mwaretse. Baze byose babishize hanze bagusege. Oya. Wibeshya. Ako honestly umwana mu bimana. Nyine muri mu kiganiro. Yego. Hoya yego. Oya ntago turi mu kiganiro. Yego mubwiza ukuri. Umva nkubwire man. Bakunzwe n'igishwe hasa ndabona gutwi umva se nyine Batene naje kugutuka ngaho nuka mu kiganiro nuka ngaho nuka oya mbwira kuki kumbeshyera man reka nkubwiye no sindakubeshyira gute reba igihe kimaze tutavugana sibyo ejo bundi mba ndakwandikiye abari bwugira gute usubiza sibyo none se man nimba koko uvuga ko turi inshuti sibyo mbere nisitwari inshuti tugavugana tugahamagara nk'amasaha 10 agashira man wikisetsa ubusa urumva
ubwo warabyimbye shabwo wageze iyo ugera urangije urangira umva ubyarutwe umva ubwire pate ntago deruka ruri Musanze ndabyemera ibyo twarabivuganye nose ntabwo wambwiye ngo ninza nzaguhamagare warya ubwo waranyitabye twumvikanye ko nuza uzahamagara ariko wa mbere ukaza kunsura waranyitabye se waranyitabye ntago wampamagaye umva izo debate muze kuzikora nyuma hanyuma si ikiganiro n'igisohoka uri bwumvagahita uretse mubwire SIFA abakunzi bacu badukurikiye tubwire nimba koko pateri muri inshuti yego noneho ikiganiro zakiduha ryari kuko baragukumbuye uyu munsi ukinyume bari kubyumva oya ntabwo nakikwimana ese narakikwimye ngwino kiduwe noneho niba utarakimanye nubwo yabuze umwanya uratwitabye ufite umwanya ngwino kiduwe noneho cyangwa tugikore kuri telefone oya turashaka ura ko wananutse cyangwa wabyibushye ndi mu ntara ndi mu rugo pati tugikorere kuri telefone uri mu rugo ye ngo tuhagusange mu ntara turi ku rupangu iwanyu usohoka turi kukumva uzaza ryari nzaza ryarira nko kwa gatanu cyangwa kwa kane uzakiduha ryari se si ni ukuri ko Imana turi mu kiganiro atari ndabunika ngo mwarashwanye yatubwiye amakuru yose ni ukuri ko Imana twashwanye bateri yarave uri indyarya sirata bayi turapanga neza sibyo pati rero we na SIFA baba muri komedi hari ikintu nekereje SIFA we ngewe numva impande zose arahakanye ati ntabwo twashwanye wowe uti ngewe ndi singo ubu se turemera ukuri kwande turi kukwande n'uburyo kimuvuganye ntabwo wumva ko ari abantu bashwanye niba abantu bari kubyumva ubu se reka ubwire ko rigendeye uragira ngo njyeho ngaho ntukane none se iyo ushaka ko turi inshuti tubaza ariko njyewe nawe urabizi njyewe ntabwo nazano ngo nkubeshye ngo gutya na gutya wenda we nk'uko abivuga ngo turi inshuti wenda twaba inshuti ariko njyewe nk'ikintu nk'ibanga nkubwiye abantu bose batari bazi twarakundanaga ariko twarashwanye ino saha niriye kosa yakoze rikakubabaza rikakubabaza rigatuma uvuga uti SIFA ndabona yarahindutse yarabaye umwana mubi ashobora kuba nyine abeshya cyane ariko rimwe na rimwe aya SIFA n'umwana mwiza ndabizi yuko ayo makosa atayadukorera sibyo se pate uwo muntu umubwira ko turi mu kiganiro we yihanganye hanyuma hari undi mukobwa ndetse navuga ngo wateje impagarara witwa Jobi bimeze bitewe hagati yawe n'uriya mukobwa kugeza iyi saha ndetse yatubwiye ngo mujya mubonana nibyo ayo makuru niyo ntago ari pate kuba ushize yabitubwiye mu kiganiro atese muzigute ko njye na Pateri yarandi ku rwego rwa Jobi urakoze urwego Job ariho n'uruhe urwego Pateri ariho n'uruhe rero dutandukanyiriza ari ku rwego rwa karagahungu bari kumwe barakabonye ariko basigaye no mu rukundo enjoy rwose rukundo we reba muri kamera bari bubwira babwire hanyuma Pate ubushize hari ikintu cyabayeho aho ndetse uriya muhungu yavuze ati Pateri ni ikigwari kwanga umukobwa mwiza nk'uyu icyo kintu kivugaho iki man ubuze abakobwa beza twahuye nabo n'aba SIFA twarakatiye urumva barusha abo ba Jobe njye ndi umuhungu ukeneye agaciro sibyo njye ndi umuhungu nose umuntu azaturuka hariya ukina ngo ibintu by'ibishego wapi ndi umwana w'umuco navukiye mu muco nawe nshaka umwana w'umuco cyane rero kumbwira ngo nere umuntu inda ndetse ndi indaya uriya musore yavuze ati Pateri sinzi ko azi no gutera inda
we w'ikigwari utari ikigwari nahitere turebe yarabimwemerera ariko ngo azayimutera njye nta kibazo mani mfite ahubwo abantu nka bariya bajye bakontorora utugambo twabo baba bavuga nitwo twiza kuko no muri komenti abantu bavuze ko yabonye uwo bahwanye ngiye bwo simpwanye nawe hanyuma uriya muhungu wamubwira icyo uyu munsi ndetse mu kiganiro cy'ubushize Job yamuhaye amafaranga ndamubaza ati si benshi bavuze ko ari ukugira ngo akurishe umutima mane amafaranga ni ibishako 60 none se ubu ngubu ku rwego ndiho ndi umuhungu wo guhabwa 60 ahubwo we yanaza nkayamuha we n'uwo muhungu azaze mwongere n'andi kugira ngo bigende neza kuba Job yaramwemerera urukundo bishobora kuba byarakuriye ahantu binjye se kubera iki binjye kubera iki uzaba crash ariko nuruje muri iki gihugu nabonye aba crash benshi man nta mpamvu yo kwisuzuguza rero iyo umuntu yandagaje nyine n'abandi baramwandagaza nawe yariyandagaje bwa mbere baramwandagaza nubwa kabihaza ngo umukunda na baramwandagaza nje rero ntago ndi kuri level ya Job amarangamutima y'abantu ntago aramwipate kuko urugero ushobora gusanga we waramwanze ndakubera impamvu wenda uriya wakaba noneho bya bindi wanza byo akunda uriya mukobwa nta kibazo buri wese afite ingendo afite n'inyogo ye nanjye mfite inyogo yanjye wese n'inyogo baterunsetse pe nunsetse rwose hanyuma uyu munsi wa mukobwa nawe hari ikindi yavuze ati Pattel uyu munsi angarutse imbere ngo yagira iki yarya videographer yamukebera akibagirwa iwabo ndakibutse barakanyibukije gira icyo umubwira nawe nje ntago ngira amagambo ameze gutyo icyo namubwira iyo ni inyogo ye nyine akomeza inyogo ze urumva Imana imufashe mu byo akora n'uwo muhungu Imana ibafashe noneho nanjye nkomeze nibagirwe iwacu ayo magambo kakomeye wese ni inyogo ye nyine ibyo ndi kubwira mani njye ntabwo ndi kuri level yo kwirukanka inyuma y'umukobwa oya ariko niba kwirukansa inyuma kwa kurukundo nyine nose gutyo yavuze naba nasubiye kugira gute kumwirukankaho ako ngiye ntago nakwirukankaho mani wapi agumana inyogo ze zose mani none se nimba hano hanze hari abantu bakugira inama bakakubwira ati uriya mukobwa si mwiza SIFA none SIFA ari kuzamo ariko disi SIFA uramukunda mani ngiye kandi mbabwire n'abanyarwanda bo ngenda mukunda ariko ntago nkunda zero ariko ubu ngubu disigo ruva munshakire sheri y'abanyarwanda beranye nanjye uriya mwana noneho shafate ni atari jya ubabwira ko afite inyogo yawe nawe itazakumenyera none se Pattel hari ikintu nibajije uravuze uti SIFA ndamukode kwe nankunda none uriya mukobwa amubwiye ati SIFA umunsi byarangiye nje nawe naguha umwana wa Pattel ngo ndagusura inyogo ye ufite inyogo yawe ndagusura Pattel kuzakurana n'abana b'abanyiri danje ngo inyogo ye n'ukuri kwibana none hari ikintu ndi kwibaza uyu munsi wamuhaye amahirwe wamubwiye uti SIFA umunsi nzaba ntakiri kumwe nawe naguha amahirwe cyangwa se kubera ko yabonye undi mukunda ntago byakunda aya ni zero man zero gute ko nari zero we wamana ngada wica bikora iki urayima ramende ibyo bureba Pattel fake bananje sha ruva niyo impamvu mbwiye ngo ni zero ura pete nakaji yakamaze rukikubita ruva yego impamvu mbwiye ngo ni zero nuko umuntu mani uvuga nk'ayo magambo ngo nahita nibagirwa ngaho naha ni nk'agasuzuguro nyine abavuze ati n'ubundi
ramutipe ni nk'ari imbwa nye imbere ye kuko yabonye undi so ngira nubwo nanamusanga man naramukatiye nago nanakisubiraho nta mahirwe yandi umuha yuko wamwemereye kumuba hafi amahirwe si yo kumuhonga yo kumutworera iki oya yuko wamwemerera ati nzajya nkuba hafi umunsi ku wundi natoke kure kirakibwa kimveho ahubwo muri make uramwiyamye ndamwiyamye nakagahungu ngo bakundane ndakiyamye ngo kitwa Nariyo arahaza ntakaniyoringa hirya shana pate ari amagambo uvuze wizeye ko atazagukoraho uriya mukobwa katoroshye nanjye ndamutinya wizeye ko nagusubiza atazagusubiza n'akari mu nda y'isi icyiza cyanjye nawe urabizi ko ndi umuhungu w'umunyamahoro witonda azivugire rwose nanjye abanyarwanda baramvugira bazamvugira kandi nzi ko banshyigikiye mu byemezo byanjye ariko icyo batari bwishimire ni inkuru ni iyi nkuru rwose ndabizi ko benshi baba bazi abantu bazemera ko dusubirana bazabyanike muri komenti ni ukuri nibwo uzamubabarira nzamubabarira aya ntabwo nzamubabarira azaba azi nawe yisobanure nk'uko abikwemereye noneho bumve impande zombi niba babona ataje ubwo bizavuga ko abeshya kandi ijana ku ijana ndabihamya iki kiganiro ndaza kujya mushuti wacu SIFA ndaza kumuha link yacyo ubwo araza kwiyumvira hanyuma pati ariko ngo mu gitaramo cya Bruce Melody mwakoze agashya wasambaniyemo niyo yagiye davugisha ukuri nje narabyinnye abantu mwambonye narabyinnye mfite agacupa ka fanta ikirori kirangiye ndataha ayo makuru ni ubwa mbere yumvisha bivugwa zeru ubwo nawe uri guhimba oya ntabwo ndi guhimba nabonye no muri komenti twe turarenga nje ndarengana manye nje ese nabyo wabonye tuvugisha ukuri nje n'abantu twari tuhari n'abantu bambonye babivuge narindi njyenyine nta muntu ndi kumwe nawe yego ngiye ubwo rero nifitiye agacupa ndi kwinywera ndimo ndanibyinira sushona yego nuko bimeze ibindi cyangwa se amabara yakozwe n'abo mwari muri kumwe wenda oya abandi by'abandi ntabyo nzi man ntabyo nzi ko njye abona twari turi kumwe twari twishimye ba Brian tubyina kirore gitangiye twese turataha yego urakoze kireka babacyuye ubwo ariko rijya mutsinga abantu baciye abantu kweri oya njye ntabyo nzi kuko igitaramo kijya kurangira twe twari turi inyuma njye nari ndi inyuma nari ndi kumwe n'umutipe w'inshuti yanjye tuhita dusohoka tuhita dufata imodoka turagenda tuhita dutaha ariko twe twanasize bitari byanarangira kandi Patemo ko yareye kumbwira ati hari abantu baciye abantu uriya munsi b'icyo gitaramo gusa ntiyambwiye abari bari kumbwira ati uriya munsi abakobwa babakozemo akazi none se niba bahari mani none se kuki ubihakanye gusa ntiyambwiye haba hari ibiraya hari ibigore byose barajyana none se nkubeshye mani ngo bari ibiraya ntacyashatse kugitana wese oya Jimba nishe nanagiye njye naciye no muhanda abakinnyi baca gutya mba nigobyoye mba ndatashye ariko pati ngiye mfite ikibazo kimwe hari ukuntu abakobwa benshi ubona bagukunda ndetse benshi bavuga ngo nutabasha kwimanaginga abakobwa bazakuzanira abarundi nojya bora bandika ngo ibara ngiye ntago nyine ngiye nsamara mu bakobwa ngiye nkunda umukobwa umwe yananira nkamenya ko yananiye yego nyine nk'ibyo mbwa ndanarezwe ntabwo ngiye njarajana mu dukobwa hanyuma ari benshi bavuze ngo uriya mukobwa Jobe aterwaye SIDA ibyo ngibyo atera SIDA ngo arayirwaye wenda burya amakuru y'abantu ntago twayamenya sinahagararaho ndetse uriya musore aravuga ati njyewe nakeme nkanayandura kubwe nyine yigize Romeo nyine na Juliet nyine bwashaka ko bapfana wowe ukunda umukobwa wabikora uramutse umukunda cyane ukamenya ko yanduye SIDA wabasha kumwitangira njyewe mwitangira nse kuta wenda dufata urugero hari uyizanira hari n'undi uyivukana ku bw'amahirwe make biba wenda ari uwayivukanye ukabimenya ari uwayivukanye yego twakomezanye ariko ari uwayikuye ahandi ntatoke kuri
natoke kuri buriya nka jobe barayimutemba kubera icyo utekereje ko yayirwaye ko SIDA idapimishwa ijisho kuko utekereje ko wayimuteye babagabo yirirwamo reba abagabo yirirwamo reba ibintu yirirwa akina kwigisha abantu kuryamana urumva reba amafilime akina yashwandaritse kuri ariko njyewe ibyo bintu nabimbonye vuba by the way uziko niwe wabimbwiye njyewe jobe ntari nzi ibintu akora afite kanye promoting na televiziyo muzayirebe muri kuntu ari igishego yitwa Jobe TV ndumiwe ko yuti uriya mukobwa hari ibintu akora mbese numva ndumiye njye ntabwo nari mbizi pe nta kubeshya akora ibishego mani yigisha abantu gusambana biri mu bintu byatumye umwangira urukundo indese uriya mukobwa ni na mubi mana ariko ni mubi kandi ubushize bavuga ngo uri mwiza ufite agasatsi keza agakuye ko kari kuri SIDA itera ona umusatsi udakurahirwa akaryamishije kuriya bakaya Shapate uri kubaga uyu munsi ntakinya abantu bose muzi kwitegereza murebe mubirebe yego ngo yaje ngo yambaye nguko cyo yaje ngo yambare PATTEL urakoze ngo iriya karisongo yagaragaye ngo muri kuri kamera ngo ngere naje nyambariye PATTEL nta wundi naye naje kwereka uretse PATTEL ikariso y'umutuku sisobanuye iki ngo nibera ari romantique ni yo yarasaze ziko ikariso y'umutuku yambara nawe muri period sure ngaho niko yarabinyigiriye ni urwo rwego byagezeho si byo kuganira ibyo bintu ikize ngera mubajije kuko icyo wagiye kuvuga ko ngo birerekana songo n'iki ngo hana ngo narindi muri nuza nose ko wanyitwaje ariko rero ushaka ko n'uriya mukobwa bafite ayandi mabanga arenze twebwe ayo tuzi niba mva n'ibyo nabigusobanuriye ngo ndi muri period se urumva atari ikibazo hoya hari ukuntu umujinya kwica ukajya gusobanuza nose ntabwo urashwana n'umuntu yaguteranyije n'undi ukahita ujya kubaza impamvu ibyo bintu byabiteye rero ibintu byo kubaza umuntu ngo wamvuze wageze iki mba mbona ari ibintu bya fake ngewe nkubwiza ukuri ariko ibintu byo kubaza ngo ibi n'ibise mba numva ntazi ibyo ari byo semane uraseka ni mundi urumva nuko hanyuma iyi saha Jobe muramutse mwicaranye nkuko twicaranye wamubwira iki nta na kimwe nkuko muragutya bakarinda taha koko yarahanyumisha ariko uriya mukobwa pate ni ukuri ko Imana nzi ko uri umuntu utagira ubwoba nabonye umuntu waguteye ubwoba kuva wabaho na viziyo afite mani uyu munsi urava hano ubuze ngo uyu uramukunda ejo agakongo bukundi ngo akakubwira ngo uramukunda ugasara nabonye ngo baranasomanye warafushye uza abakobwa bashaka ino minwa yanjye bumba gatatu ngo guki uza abakobwa bashaka turutunga twanye uratubaha atansiyo we hano hari ingufuri hano hazaza umuntu wanyuzwe n'agatima kanjye areba seyi ariko pati hari umukobwa duhuye muri kumwe ndetse darisa ziramwishe jyewe wowe no mu gipangu mani nese uriya mukobwa nubwiye ngo bayi ngo ubwo turaza kuvugana no mu gipangu si Sandrine narata uriya mwana w'amazi akavuye ku ishuri uriya mukobwa yamubonye nta mukobwa twari turi kumwe mani yarahari na videographer ari kubivuga njye sinjya mbeshya ndabakunze uriya mukobwa ni sheri ni muntu ki kuri wowe ndetse yambaye black and white kabisa yageze iwanyu ate byagenze biti videographer tutunazatungatiremo azaturekeremo nese pati tugana no ku musozo basi nkwereke dore ugiye no kurya n'amasaha yagufasha basa ko ngako ariko muzashira mbabari mani mwaritse ubugore bugome Pateri ari ibintu dusabye gukatamo byabanjirije aka kabazo
mube mubyumva mutazibaza impamvu iki kintu twagikase ko twagikase ngamba impamvu bavuze kuri Sandrine nuko mbora hano uhorana usubaye rukaryari ceceka se mvuge rega mu bantu bashobora kuba barangize pateri nawe urimo ariko abantu baribaza ngo ko hahora bite bavuga ngo giye ko ndakurya ubwo ibiganiro maze gukora hano amatura waraye nk'icu reka mvuge pateri arambwiye ngo hari abantu bambwiye ngo babakobwa ati se kukunda gukora ku gasaro ubwo uriya mukobwa ngo ntimusambana ngo ni uko wamubajije sibyo ra nibyo ariko abo bantu ni sheri wawe ni inshuti ariko iragufuhira mani nakubwiye ko ngiye mfite abakunzi benshi mani nese kukimagina ko niba ukoranye n'igitsina gore kigana ari ngombwa kuryamana ubwenge buke zero nyine mu mutwe ubwo inshuti zawe iyo nshuti yanjye yabimbwiye serivisi wayiha bisanzwe nk'umukobwa n'umuhungu wenda bisanzwe wamufashije ashobora kujya n'ikibazo cya 2 wayamuha kumva yuko uzamusaba ko muryamana zero nawe nyine oya niko yabitekereza uko niba atekereza yuko patereza hano gukorana ibiganiro kubera ko asambana na Sandrine oya mani ngiye ko umushuti wanjye yabivuze biri kunse urumva shawa umushuti wawe rero none se yabaga ari byo nareka wembi nabikubwiye se ari byo se ubundi byaba byo gute nyine ceceka nyine nkubwiye ubu ngubu rwose wowe uri braza niyo akambara ubusa rwose ntazagira umuntu uzacyanukaho uzacyanukaho mbwa nambaye nzamucyanukaho uzacyomokaho nka Jobe ngura mugabo nzamushyomokaho ndanabyamye mu cingukaho patereka dusoze bivuze pateri n'ingice ya 3 ibintu bimbwiye ngo hari umuntu wambwiye ati Sandrine muryamana pateri rwose mwabana mwe inshuti za pateri bakobwa mukunda pateri oya arata abakobwa mu nkunda ni mukunda pateri rwose mu nkunde hagiye n'umuntu uza nanderete yego pe kabisa peace kubafana ho muri yego sha rwose aba ibintu bya nanjye kwanga ibintu by'abahungu b'inzobe agari skingi zanjye sorry Sandrine mani naciye ibintu nashizemo nyine ibintu by'abahungu b'inzobe nese wenda nawe ntukunda abakobwa b'inzobe cyangwa se wikundira wenda abakobwa b'ibikara ntibishoboka se tuvuge ko ukunda abahungu basa nk'iyi mikoro iyi b'ibikara pateri fake abantu mukurikirana ikiganiro cyacu mwakoze kunkurikirana n'abantu banyandikiraga ngo barankumbuye setu mwambonye setu kandi ndabakunda ntabwo yerutse ko mama ex wawe urumva ngo tuganire oya umwe yamamagaye muri kumwe ex wawe sha njye ngenda shaka sheri mani mu byo shaka sheri seriously SIFA ashaka kuzisubira hari zero gutya SIFA ku ruhande ucakire sheri dore ne mawuje dore n'abantu ko bwirirwa banyandikira ngo nzabuze na pateri reka nze nkwereka amacati yabo hari uwirirwa nganisha umutwe anyandikira ngo ambare ukazamuzana pateri gira ijambo rimwe kuri SIFA SIFA ndamukunda mani nzahora mukunda amen ijambo rimwe kuri Jobe zero Jobe ijambo rimwe kuri wa musore wagutwariye sheri Jobe zero nawe bajyane kandi nzo yavuze hano uvuga ngo banjyane sheri wanjye Jobe bajyanye iki butwi Pate wakoze cyane uyu munsi rero hari benshi nakomeje mbona cyane cyane aba diaspora banyandikira muri comment ati turakwinginze uzadukurikirane na Pateri na Jobe badakundana dufite agahinda uyu munsi Pateri abakuri inzira ku murima yuko we n'uriya mukobwa nta rukundo ruhari ahubwo reka dukurikirane ibyo Pateri na SIFA Pate wakoze cyane nawe wakoze cyane kudusura muri genyero yacu bye mwana kurona kamikoro cyangwa Gasaro TV.